Kabisa igenda buhoro, sinzi ibyayo kabisa. Ese telefone ifata 4G? Ariko ubanza ariko Iyi ngiyi. kafara k'akarere. Ah, ubufone bwanyu ni ubwa fake. Api ni igikenya mwana, nta nubwo uyibona. Gusa agatelefone kawe ubona kanashaje. Reka, reka, reka. Kudownloadinga ikaba yanze. Ko njye ndi kubona byatangiye kwihuta, sinzi. Ariko hano niho hari match yari ishyushye. Iyo kipe. Nayibonye, nabonye Messi igitego yatsinze, ariko nta mufana wari uri muri stade. Nose buriya hari amapoto kuri kiriya kibuga. Mu kanya neretse Keve niwe umbwiye ngo abarbitre nibo yari ari kubona gusa. Menya 15. Hari abarbitre nka 12. Ahubwo nta nubwo bigeze batsinda. Barabaye ubundi iyi match yari bwoko kimwe, abavandimwe. Hari ugeze ubona amapoto? Reka, nta mapoto yari arimo, ndi kubona n'abafana bari Harimo nabo. abasifuzi 15. Ese ubundi amapoto bayashyiriramo ngo abantu baze kureba amapoto cyangwa bareba match? None se ujye kureba match urebe iki? Izi match se bakina bagaridiye bambaye ubusa? Iyi nta nubwo iyi ni Shaolin Shoka, ariko urebe ko ya filime ya kera bita Shaolin Shoka. Eh, ndayibuka. Uyu ni wa mugaridiye kabisa. Ariko man, mwamwibuka izo filime muzifite mu mutwe? Ese man, ngo harya ngo harimo abasifuzi cumi Ariko na man, batanu. 15. Man, muceceke mbarabure ba. Twakomeje kuganira nibagirwa kubarabura ko hari umujama wanjye ugiye kuva mu cyaro. Twari twabipanze nibagirwa kubibabwira, ariko ageze hano muri karitsiye ndabona anyohereje n'akamessage. Nizere ko adafisha mu gikopa nkawe. Ariko ayipfundisha gute? Njye pfundisha mu gikopo? Cyenda cyane rimwe se cyangwa ni kabiri? Sigaye nigendanira dapoje nawe. Gapoje iyihe? Ufite iyihe? Asomane kubera Aho gitari. Mu gikopa ni gutya. Tumutegereze. Ugakurura, ugakurura. Toilette aho naringiye baragato. Toilette se wayigiyemo ariko? N'agapira kawusigaye. Ni papier hygiénique se? Mane mukanse byo Nose mwabagiye. dapoje ni papier hygiénique? Hari umuntu wambaye umupira mwiza nk'uwanjye ko mutangiye kubisa. Kandi iriya dapoje yawe Genda reba imarika ariko. Man, kijama nubwo ari igikoboyi gishaje nka mugondo ya Adamu, kandi buriya ikiyoni bavukiye mu cyo cyarapfuye, ariko rero cyo kiracyariho. Mane bagiye ugabanya amagambo, ntushobora no kwihomera wowe. Niyo uhomera iki se yibeshye kike mu rugo? Ah, nabikana n'aba bajama niko bateye. Iminwa yabo n'ubundi niyo washyira muri fuso ntabwo yabasha gukwiramo. Bagira umunwa cyane, ubwo nanjye baranenesha. Ntubizi se ngewe nta niyo nyimba ndi rasita ku mutima ni abanyarwanda bo humura, ntabwo ngiye babana ubwo man, nta n'iri bitu. Ariko nta ribi n'ubundi nabo nta rwango tu. Nta ribi gusa smart mbwire man, ibibazo tuvugane gatoya nta. Ndabura abantu. Urabona nari nakwiye ko phone ngifite ikibazo, ubu ngiye kureba nakoreshamo ya password, nimara gukoreshamo password mbone ngire nte mbone ngaruke nta ribi. Wiyo reka njye kwikuzamo ku muntu uza ku mwagenti, nta kibazo. Okay, none wowe banza ushikeyo. Sawa. Kandi ndabura nugaruka. Turacyari hano ntari. Byarafashe ingufu nyinshi kubaka izina, kubaka izina. Byarafashe umwanya mwinshi kubaka izina, kubaka izina. Byarafashe ingufu nyinshi kubaka izina, umwanya. Telefone kibazo? Iyi telefone yanjye yahuye yashyizemo password, yagize akabazo iyi simukadi. Ese kuri kureba cyane ubundi wavuze ibiri kukugira? Ntabwo ndi gushobora guhamagara umuntu. Eh, nawe ushobora guhamagara. Ntabwo ushobora. Kanda rimwe. Kanda rimwe rimwe. Yanze kugenda. Ese ko mba mbona ufite ifemba kandi aje gukoresha telefone? Mwamumye muhande rimwe. Oya, ntabwo aribyo byakunda. None rimwe wavugaga ni irihe nkanda? Oya, kanda rimwe, telefone yawe irahita. Naho ubundi kari agashyi ko munkubise ni akantu ko kunyinjiza Oya, muri kariya nta sisiteme. kintu cyatwara rwose. Nanjye nkeneye Nabonaga ufite munkorere ifemba SIM cyane. swap nanjye Nabonaga ubwanjye. ufite ifemba cyane. Nanjye munkorere SIM swap. Rwose. Mfite ikibazo rwose. Wari ugifite gikomeye. Nari narakubwiye ko nzagukura mu cyaro nkakugeza ino mu mujyi. Niyo yarabiteguye. Reba. Mbega inzu we! Wari ubizi se? Kubona inzu nkumva ndishimye n'ukuri, mana we! Shushu. Siko burya unkunda. Voiture carburant. Siko burya unkunda. Birenze. Mana. Ngukunda. Nzagukunda kugera umubirizi ubaye tuzabiki isukari. Ndahira mana we, ndishimye ahubwo byataye. Sinzi akantu kandiye mu gutwi. Reka turebe ubwo asa ufite umwanda. Mana we, shiriza umwanda mbonye ni mwinshi. Mana we, kankuremo wumve. Mana we, mbega umwanda we! Shiriza turebe umwanda urimo. Mbega byiza! Chérie. Nasa kuri kubabara koko, mana! Siko harimo n'umwanda koko, mana! Hariho umwanda byatari. Chérie, chérie, yokoyo we, chouchou wa. Chérie, ni ibiki se? Chérie, so sweet. Mana, ibisanzwe rega, ntubizi se? No. Baba. Denko. Hey yo P. Veronica, wibwiraga yuko nugenda ukansiga bazanseka, y'amashakaka yawe yagiye, my dear, y'amababa yatuma kuguruka. Gusa jama yabona hari n'abakobwa kumena ibyo wiberamo, nta no gufata telefone y'abajama. Reba watwirije hariya ku zuba, wagira ngo ni imyumbati y'imyinike ku ishitingi. Ako se bugiye gahunda twari dufitanye ubundi? Ubu cyawekereye nk'ingurube bari kwagaza. Ubwo ubu gahunda twari dufitanye ntiwayishe, man. Man, uri idage, man. Uzi icyaka dufite wowe? Ibaze gahunda twari dufitanye, twahereye ejo saa 3 z'ijoro tuyipanga, none reba isaha zigeze. Reba amaso. Reba ahantu isaha zigeze. Ako se ubundi wowe ugira ubwenge, man? Wowe ugira ubwenge? Uzi ko asigaye ahinduranya abakobwa nk'ikariso noneho. Ariko se wibagiwe ko twari kujya kuvumba igikoma kwa Karangwa? Ariko iyo akiza kuba umufa w'ibenzoro kuba waje wenda kuzi kuba abaye n'ubundi. Muranesha inzara yabaye none mu rwuhunahuna iwanjye. Cyabaye kikumwe n'ibikabutura byatose. Dore kinyariye. Cyangwa ingasa amaguru twataramye, ibi ni ibiki? Man, haguruka turebe, haguruka, haguruka, man, haguruka.